Wakumvisha ino. Aya ni muceceke twumvikane. Wabonye izo buri wowe, wabonye izo Aya ni buri, ubwoko. wazibonye buri wowe. Kiyasi mwa bahungu banjye. Eshanu ubundi ko gashizemo baradushinga dukari tw'imbeba mwana. Karashize shandagasi, ibintu ni ibibazo. None ibaze yuko turi kunywa ku manywa yawe n'izuba rimeze nabi. Ahubwo muzi ikibazo se shaka ko cya kibazo cy'ababoyi b'i Kigali ko inzoga umuntu ayimanuka nayo yigira ahandi haboro. Ikibazo Yari yamaze ni uko inzoga kumanuka. zihenze. Yamaze kugerayo pe. Ngo buki? Yagezeyo. Izi Ushaka wagwaye. Mbese mwana ubundi izi duka ari izanyu, ubu nta n'ahantu hadanje wakwirangira. Umva se murabure wa kintu. Hano hirya hari ahantu wa kintu. Eh? Hano hirya hari ahantu se twakwara ibi Agana hehe? Oya mani, ubundi igihe numvaga twareka nk'izi nzoga twahita twigira ku byuma. Se nawe uretse ya mitwe yabo. Zimwe inzoga Oya, zihenze. abajabu b'i Kigali ko mbazi ubu iri zuba nareba izuba ukuntu rimeze. Umva se. Inanasi yaba ihari neye. Wenda ndaguta mu Oya ntari niba tugiye mu by'abagore ndumva mubihenda nako hajya ni inani. Kandi nawe rero uzakora ishyano uretse. Ni inanasi. Nanasi. Ni inanasi. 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 Umva se, njye mbanze mbabwire ukomeze uraramukunda burije bro. Wenda guta mu bro. Cyana. Ndaguta mu ibyana bya danje. Bya danje. Ko systeme na Misengamo aho misengamo. Seko nivakose. Nivugira. Nivugira ikibazo deba debera. Kuba chiyasi nunana uri gushyira chiyasi nunana someho. Unese ana ni nuza. Ndi gushyira chiyasi nunana mwe wa mukaritasi. Kuba baze babwira sibyo. Njyewe biranarangiye. Mwibya. Mwibya. Na Cyana twarekanye mene ndagati. Twagiye. Seko mutazisiga ngaha mutazamara. Amavide y'abandi. Rose ugurisha amavide. Ako sha dore Dore se bamubajije. Arafunga. Dosiga bose bayajyanye cyangwa marine zanga. Sha twigende nanjye misencyuha. Misencyuha twagiye. Wagiye. Dore ibyana byose mukora ko nta kibazo noneho. Umuntu arahera he noneho ko twigenje noneho. Shaka amabara abera i Kigali we ndebera we. Fata uwawe wowe. Abakoboro zatanje mutabona mwebwe. Ntabwo ushobora. Fata. Mwebwe mba nibereye mu biro ushaka bose amusanga mu biro. Kiriya cyatanje wakibonye. Asisha. Ase ako se nkaho nk'ubwo uri kujya he? Nk'ubwo uri kujya he? Umva se aho ngaho uretse gatoya. Uretse genda gakeya. Kandi nuko abantu bazira ubusa. Oya kucanda none se niba nitemo umwana nyihamagariye. Umwana nyihamagariye mugo Kuzanye wowe. none umwana nyihamagariye. Nasi ubundi sinjye wabitangiye. Ntabwo ndi Reka reka. Mundebe. Uretse umwana. Do murebe. Bagiye kwa VIP. Bagiye kwa VIP. Uretse ko nahisemo none. Uretse wa mvimbe y'uno mukobwa muramubaza. Uyu mukobwa twari twavuganye. Mwari mwafite hano wari watwakira. Mutuzire mu nzira. Kandi abantu bazi. Reba abandi nyine, reba abandi. Wanjye namufashe. Gute se noneho ugiye muri kumbuza amahoro? Bite byawe. Bite. Umva nyine, umva. Bite byawe. Twitwaze. Sinjye bagira inama. Uretse ariko. Telefone yanjye, telefone yanjye. Gare. Utazanayi. Ndetse ko muyimenya. Wait. Mana yanjye. Ako ubundi mwana ninde utuma ushaka gufundira umwana mu kayaga? Ngo. Mbese nyine tubivuge. None se Nese aho Naramutangiye gusubira. Reka nijyane reka nijyane. Niba nyine harara. Byashoboka. Muri mu biki? Si ubundi mukaritasi watuzanye ari he ubundi? Mukaritasi watuzanye ari he? Buriya bwa bwo njya mba. Ibi nibyo byanyu mwana. Iyo badugiye ntabwo ndi bugende. Ntabwo Ese ubundi uri mu biki ubundi meze? Oya. Jewe wanjye namufashe. Gute se? Ako se mwana twareka Ko bitari gushoboka. Ese wa undi uri mugaruka hano mugaruka. Ngwino hano, ngwino hano. Ngwino tuvugane nk'abajya. Muze Muze, muze muze. muze nari. Nimba ari ibyo ngibyo mwese murababura. Muze. Oya, uretse gatoya. Wanjye ndamufite ariko. Muze muze. Wanjye ndamufite. Twumvikanye mwana. Muze hano. Ndakura mko, ndakura. Muze hano. Si ubundi ufite miliyoni zingahe kuri kwisi? Nawe ngwino. Nyine kuri kwisi afite miliyoni zingahe? Ufite miliyoni zingahe kuri kwisi? Bunini bw'umuntu yikundiye umwana. Wapi mwana? Bw'umuntu yikundiye umwana. Nanjye nimba nahisemo. Oya bite bite. Wafashe. Ese bariya si abakobwa ubundi. Dore ngaha. Bariya si abakobwa. Uno mukobwa agiye sibyo? Uyu mukobwa uyu nguyu. Ubu urarebye urareba. Mko ngwino. Uyu twari twavuye. Dore kanyana. Dore isheja. Ngwino nawe, ngwino. Nyine umva Si nguyu Pamela. Okay. Oya mwakire. Tubajyane bose none. Abasaba Tubajyane bose. Sipura kutugiye, sipura kutugiye. Abasaba ko. Sipura kutugiye. Bose Bose tubajyane. Bose tubajyane. Bose mubajyane. Tubajyane bose. Bose mubajyane. Ngaho tubajyane bose. Kutagiye gusa. Nyine mubajyane. Please, please, turahari. Bose mubajyane. Kwa ruwawe. Shari ngiyo. Bazane mu. Please, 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 please. Please, please, biki. Please. Dutuze, dutuze, mutuze. Mutuze ubundi mwacitse Hari abagabo bari hano ni akasamutwe. Mutuze ubundi muri mubi. Ubundi aba bamfashe murambaze. Basi ubundi wasibye ubundi ugatuza ko badutuze. Wasize mababa. Baretse se babiri babiri ubundi muri mu biki wanjye ndamufite ni hasi. Mutuze ariko ubundi. Ndajyana uri kumva n'undi mukobwa Ubundi ko umwasi. tugusanze Wewe hano, ubundi- wafashe abawe njyewe Ko tugusanze hano, ubundi dusanze hano waceceka. Urambaze Ya nyate yanjye nabonye. Urambaze iki? Ikihe kibazo? Ubundi mwacecetse. Mwacecetse. Amagambo. Ariko murambaze cyangwa mwamubonye. Mwacecetse tukumva uno mukobwa. Sinakuzanye bro wacu ugafata icyaha. Batuzanaga bajya Reba ndi kureba kiriya kiriya hariya nkumva nakirya. Twakumvisha uno mukobwa. Tuceceke twumvikane. Wabonye izo buri wowe, wabonye izo buri, wazibonye buri wowe. Ubundi Wagiye mwese wowe ahantu hari abana ba. Singanga tuza mureke twumva ariko. Mupfa baby nkagute. Twagiye. Ubonye rinyuragiye se? Watuje ubundi wowe kupa telefone po. Abonye Twumve twumve. Bari kurwanira hamwe umugabo. mugiye mukishyira hamwe gutya. Ntabwo twahita tuba abantu bazima tukagenda twumvikana. Muceceke noneho ni cyembaye umusazi. Muceceke mutuze mwumve ijambo mugiye kuvuga. Mutuze mutuze hano. Muceceke hano mwumve. Ubu biranahindutse noneho. Noneho iki gitekerezo turi umuntu cyanga. Ese Reka igitekerezo nifatire si sawa. imbugenge sha, Sawa ni. twitwaye iki? Munkuri Ariko rero nanone ako kantu. Ewe turaje. Shu. Ugeze hano uteseshe. Yego mana. Ntukajye urya ibintu bya yego mana. Inda nini z'abagore ziragwira. Ese namutuzanye. Aha ngaha hari fresh. Neza. Aha ni muri vyayi. Mbese ugenda Fata icara icyaha cyawe. Ugenda icara. Aha bayinisha amanga tisheri. None se ubwo Wowe. none se ubwo turicara ese. Ntabwo tureba. Ni ibiki byawe? Batereba tereba bose. Nawe ngwino sha. Nawe uterebe shu. Ntabwo bishoboka ko nabura umugabo ntituramutsindiye. Yo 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 yo. Nguhaye Norvège yose. Agasundi. Norvège ni yanjye. Akose Urumva? wakwicara Akose se wanyagiye. We mutuze ko mwari gusakuza bamusanga. Ngwino sha. Ese yari yicara umugabo wawe umeze ute se shu? Ariko ufite umugabo mwiza. Umeze neza kabisa. Dore tugeze mu nzu se, dore tugeze mu nzu mutuze ako mwangajije urusa. Tuje kuganira nta tuje Icyo ni ikihe? Si keza. Yego mana. Utandeba. Ako se ko ndi kubongora twakurikiye iki? Ubundi ngira ngo ubundi wakurikiye Tugiye mu cyumba. Gukora iki? Wagwane wagwane. Hakurikiyeho mu cyumba twagiye. Twagiye mu cyumba. Twagiye mu cyumba. Buri muntu ni uwe se. Ariko wowe tugusanze hano Twagiye mu wasigiye. cyumba. Dore umukobwa, dore umukobwa. Twagiye mu cyumba. Twagiye mu cyumba. Twagiye mu cyumba. Turagendera icyarimwe tugiye kugabanya akavuyo. Ibyo birakureba. Twese twese. Wahabonye? Dore. Urabanza uwe. Urabanza uwe. Mbanza nicaye. Wigeze gutwasuje kuba padiri mo hano. Uretse ariko uretse ko Muremo. Muramo. Uretse uyu niwe mbona ushyushye ntari uretse shaho. Ni ahangaha. Ni aha mbere. Si heza? Carashoboye. Si mwiza. Fasha mwereke. Sinari nagutindaho gatoya se kugira ngo ujye muri feelings. Sheri wabonye? Wabonye? Merci. Nahangana kuri Abracadabra, baby. Kwihariye sha. Ngiye kabisa. Uramutse neza. Bebe nizere ko buryo kitameze nk'uriya musisita ugiye byose.